Abakobwa bacu baraje. Aba ni abanyeshuri biga Rwimiyaga TSS mu ntambuko nziza. Dore ukuntu bateze amaboko we, mbega byiza! Aba ni abana bacu twirereye, turabakuza, tubigisha ikinyabupfura, barimo baratubyinira rwose umuco nyarwanda. Dore ngaba abakobwa beza cyane, beza cyane, bishimiye ababyeyi barimo babasusurutsa, babahereza ikaze, bababwira ati: "Babyeyi, mwarakoze kutubyara, reka natwe tubashimishe." Dore sha, dore sha, dore uko ategura umukobwa. Nuko mukobwa wacu, nuko ni abana beza biga Rwimiyaga TSS, biga ubukerarugendo, ubwubatsi n'icungamutungo. Bariyerekana rwose mu mbyino nziza za gakondo nk'uko murimo kubireba hano kuri Trumen TV. Abadukurikiye rwose nimuryoherwe, nimuryoherwe, mwishime, munezerwe rwose, abana banyu babanezeze rwose. Iyo ubyaye neza rwose urabyigamba, ni ibigaragaza abana igihugu kibyiruye. Ko babyina gutya rwose, no mu ikayi rwose usanga ari uku, barashoboye, barashobotse mu mico no mu myifatire rwose, ni ntamakemwa rwose. Mukomeze mutunezeze, mukomeze mutyo rwose bana bacu. Ababyeyi natwe tubitezemo umusaruro, umusaruro. Twese gahunda ni ugufatanya tukubaka igihugu. Nuko jya imbere, jya imbere, jya imbere, jya imbere. N'umubyeyi nawe ati: "Sinakomeza kwicara, reka ntere ingabo mu bitugu abana bacu." Nawe aratambutse rwose, arimo amukomera amashyi, amukomera amashyi rwose. Umukobwa yizihiwe ati: "Nanjye reka ndambure ibiganza rwose, nanjye ngufashe. Kera kera ndi mu myaka nk'iyawe nagacishijeho rwose." Tubyine tunezerwe, ewana wumve ko nta kibazo mwana wanjye rwose. Ati: "Natwe mama, reka tuze tukwiyereke, tukwereke rwose yuko ibyo wadutoreje ku mashyiga na wa muco wajya gutubwira tutarawuta rwose." Ati: "Rwose muduhe amashyi, muduhe amashyi, tubereke dufite byinshi cyane, byinshi cyane byo kubereka. Dore twaje." Nuko yewe bahagurukije n'umubyeyi, school manager, umuyobozi w'ishuri, ati: "Nanjye reka nze mbatere akanyamuneza, mwishime, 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 mwishime. Babyeyi, nimumwenyure, turabashimira mwatwohereje abana banyu. Mwibare, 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 mwibare cyane, mwibare, mwibare." Ariko ababyeyi rwose barahagurutse, barimo barabyinana n'abana babo. Ibintu byabaye byiza. Susuruka, idagadure no kuri Trumen TV, turyoherwe, turyoherwe, turyoherwe rwose. Ni byiza gusa gusa gusa, amakuru, ibiganiro muri siporo. Abakobwa bacu turabaherekeje, dore ngabo, ngabo turabaherekeje rwose, bagenda, bagenda bavuga bati: "Ariko turagaruka, turagaruka rwose tubanezeze."